mwiza ba kunzi ba makuru iteganya gihe mugezweho n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda cyugiye kwabagezaho anitwa Felix Mucyo. Uyu munsi rero tukaba ntamvura twagushije mu masaha yo mu gitondo yaje kuboneka gusa ku masaha yo kugica munsi mu turere twa Nyabihu, Rutsiro ndetse na Musanze. Ku masaha rero yejo n'ubundi kugica munsi ku munsi wejo tukaba duteganya imvura mu bice yegera ishyamba rya Nyungwe ndetse n'igice cy'amajyaruguru y'uburengerazuba. By'umwihariko rero ku masaha ejo mu gitondo mu ntara y'amajyepfo hakaba hateganyijwe ibicu biringaniye, naho mu gice cy'intara y'uburengerazuba naho hateganyijwe n'ubundi ibicu biringaniye ku masaha mu gitondo. Ubushyuhe rero buri hagati ya dogere Celsius 11 ndetse na 17. Akarere ka Nyabihu kazaba ariko kazaba gakonje ugereranyije n'utundi turere two mu ntara y'uburengerazuba. Mu majyaruguru igihugu naho ku masaha ya mu gitondo n'ubundi nta mvura iteganyijwe, hateganyijwe ibicu biringaniye. Ubushyuhe buri hagati ya dogere Celsius 16 ndetse na 15. Mu ntara y'iburasirazuba n'ubundi ku masaha y'ejo mu gitondo naho nta mvura ihateganyijwe, hakaba hateganyijwe ibicu biringaniye. Ubushyuhe rero buri hagati ya dogere Celsius 15 ndetse na 17. Mu mujyi wa Kigali n'ubundi ku masaha ya mu gitondo naho hateganyijwe kuramuka ibicu biringaniye n'ubushyuhe bwa dogere Celsius 17. Hakaba rero nta mvura iteganyijwe ku masaha mu gitondo. Ku masaha n'ubundi yo ku gicamunsi mu ntara y'amajyepfo hakaba naho hateganyijwe n'ubundi ibicu biringaniye nta mvura iteganyijwe. Ubushyuhe rero buri hagati ya dogere Celsius 25 ndetse na 27. Ku masaha yo ku gicamunsi hateganyijwe imvura mu gice cyegera ishyamba rya Nyungwe mu turere twa Rusizi na Nyamasheke ndetse no mu majyaruguru y'igihugu. Naho mu ntara y'amajyaruguru ku masaha y'ejo ku gicamunsi hakaba hateganyijwe imvura mu turere twa Musanze ndetse na Gakenke. Ubushyuhe rero bwo mu majyaruguru hagati ya dogere Celsius 24 ndetse na 26. Mu ntara y'iburasirazuba ku masaha y'ejo ku gicamunsi hakaba hateganyijwe ibicu biringaniye, hakaba nta mvura ihari. Ubushyuhe bwawo rero buzaba buri hejuru, buzaba buri hagati ya dogere Celsius 27 ndetse na 29. Umujyi wa Kigali ku masaha ku gicamunsi naho hakaba hateganyijwe ibicu biringaniye, nta mvura iteganyijwe. Ubushyuhe bwo hejuru ni dogere Celsius 28. Mu minsi rero itanu mu gihugu cyacu n'ubundi turateganya kugabanuka kw'imvura mu bice byinshi by'igihugu. Aho rero iteganyijwe hari nkeya ni mu gice cy'intara y'amajyaruguru, igice cy'uburengerazuba bw'amajyaruguru hakaba rero yaragabanutse ugereranyije no mu minsi yashize. Tugarutse mu Rwanda ku masaha ya mu gitondo izuba rizarasa saa 11:55 rirenge saa 12:01 ku masaha ya nimugoroba. Muramuke, mugire ijoro ryiza.